ndagira mbasuhuza nanaho ikaze mu kiganiro Showbiz Psycho nkuko bisanzwe Ipamakio TV njyewe ndi King Bobo Boston mundiyo mu nyumba nkuko Ipamakio TV yabibasezeranyije na makuru ya Showbiz muzabura muri iki kiganiro tunabamenyesha ko muri iyi minsi mutwihangana ko turi kwibanda kuri Miss Rwanda 2019 kuko urebye urasanga ariyo irimo kugaruka cyane mu itangazamakuru muri rusange ndetse ni naho hantu abantu bose bahanze amaso ku munsi nk'uyu nguyu Ipamakio TV igiye kukugezaho bimwe mu byaranze umuhango wo kuri uyu wa kane wo gutanga amakamba atatu muri atanu yagombaga gutangwa muri iyi Miss Rwanda ndetse n'ibyatunguranye cyane harimo kuba umunara wasezerewe yongeye gutumizwaho kugira ngo ahabwe ikamba hagati Josiane mu makamba atatu yamaze gutangwa we na kamba yabonyemo ese amakamba birasigaye yabaraye cyangwa se harimo uri mwirye Oh, nkuko bisanzwe kuri uyu wa kane yabiteganyijwe ko hasezerwa undi mukobwa yongera ku bandi bane bakaba batanu bari muri bootcamp bari ko basezerewe akaba ariko hari ko basigayemo abakobwa 15 bagomba kugera kuri grand finale ya Miss Rwanda 2019 ni nako byanze ko mu masaha saa 2:30 hamenyekanye ko umukobwa witwa Teta Ange Mugabo Nico yasezerewe akaba ari wabaye uwa gatanu cyangwa se uwa nyuma usezerewe mu bakobwa bari muri bootcamp icyaje gutungwa cyane nuko hasafatwa icyemezo cy'uko hagiye gutangwa amakamba atatu muri atanu yagombaga gutangwa muri Miss Rwanda iyi Miss Rwanda 2019 yo ifite udushya twinshi cyane Mwisere Josiane yateganyijwe ko ashobora gutwara ikamba rimwe muri atatu yatanzwe ku mugoroba kuri uyu wa kane naryo yabonye ahubwo umukobwa rero arasezerewe kuri uyu wa gatatu utambutse yatumijwe kugira ngo yambike ikamba rya Miss Congeniality duhita duhera ku mukobwa wegukanye ikamba rya Miss Photogenic wakora na wundi akaba ari umukobwa witwa Uwase Muyango Claudine waje muri irushanwa ahagarariye intara y'amajyepfo iryo kamba yajyambitswe n'uwari wararwiyegukanye umwaka ushize nawe wari watwaye amakamba abiri yatwaye ikamba rya Miss Rwanda ndetse anatwara ikamba rya Miss Photogenic wakora na wundi akaba ari Miss Iradukunda Lilian ariwe wambitse ikamba umukobwa yegukanye ikamba rya Miss Photogenic 2019 umukobwa urangwa n'umubare 9 muri iyi Miss Rwanda 2019 wakora naho ndakaba ari Kabahenda Linka Mikaya ni waje kwegukana ikamba rya Miss Heritage uyu mwana akaba yaraje muri irushanwa rya Miss Rwanda 2019 ahagarariye intara y'amajyaruguru icyaje gutungurana kurusha ibindi byose ni uburyo umukobwa wari wasezerewe kuri uyu wa gatatu uwo naho ndakaba yitwa Kiza Vanessa waje kwegukana ikamba rya Miss Congeniality mu gihe yari yamaze gusezererwa muri bootcamp ibi byatunguye benshi cyane bibaza ukuntu byagenze kuko umukobwa yabaga wasezerewe muri Miss Rwanda byagaragaye ko abandi bamurusha ubushobozi cyangwa se bamurusha amajwi mu gutorwa kuri bifashishijwe uburyo bwa SMS abenshi batatangira kwibaza ikintu cyaba cyagendewe kugira ngo umuntu wasezerewe agaruke aje kwambika ikwamba nawe yasobanura abashinzwe gutegurira ayo marushanwa gusa bemeje ko ari we wegukanye iryo kamba rya Miss Congeniality nyuma yuko ibyo byose bibaye agatanga amakamba hakagira ute hatangiye kwibazwa niba nakataza abazibiri muri iyi Miss Rwanda ya 2019 bitewe mbere na mbere
nicyo kintu cyo kuba umuntu watwaye Miss Congeniality yari yaramaze gusezererwa. Ah sibyo gusa kuko abenshi batangiye kwibaza ikuru bya agenda Josiane aramutse adatwaye ikamba muri iyi Miss Rwanda ya 2019 kuko urasanga abantu benshi batagaruka ku bandi bakobwa ahubwo bagaruka kuri Josiane bavuga ko aramutse adatwaye ikamba yaba yibwe. Asaba gusa ko ari bavuga ko aya makamba abiri yasigaye n'ubundi ariyo Josiane yarakwiriye muri aya yose yaratangwa kari atatu Miss Congeniality, Miss Photogenic na Miss Photogenic, Miss Congeniality na Miss Heritage. Ayo yose nta rimwe yarakwiye akwiye ikamba rya Miss Rwanda ndetse n'ikamba rya Miss Popularity. Ese kuki hatanzwe amakamba atatu andi abiri agasigara? Nimba hari hemejwe ko kuri uwa gatatu hatangwa ikamba rya Miss Rwanda, kubera iki ikamba rya Miss Popularity naryo itatanzwe n'ayandi yose? Ese ubu byagenda gute bibaye ngombwa ko Josiane adatwara ikamba na rimwe muri iyi Miss Rwanda? Ese abaturage bakomeje ko bamushyigikiye baba bakifite icyizere abategura irushanwa rya Miss Rwanda? Wowe udukurikiye waduha ibitekerezo, tubwire ko wowe wumva abanyarwanda ndetse n'abandi bakurikira Miss Rwanda babyakira. Dore ko kugeza n'ubu ngubu amakamba ataramara gutangwa, abenshi batangiye kwemeza ko yibwe kandi n'amakamba atararangiza gutangwa. Ikindi byatangiye gusirikira ku mbuga nkoranyambaga bavuga ibintu bya akata muri Miss Rwanda, uburyo ngo abatowe bari basanzwe bazwi, ibintu byinshi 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 cyane bitangiye gusirikira mbere yuko hatangazwa wegukanye ikamba rya Miss Rwanda 2019. Ese nawe izo kata zivugwa muri Miss Rwanda nawe urazibona cyangwa urazemera? Tanga igitekerezo cyawe hasi muri comment, tubwire uko ubyumva. Niba utarakora subscribe, twakangurira gukora subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru yose ya showbiz, usibye na ya Miss Rwanda andi yose ya showbiz mu kiganiro Showbiz Psycho. Njye nari Boston, ikiganiro Showbiz Psycho. Hasta la vista.